Arangije nibwo yambwiye ngo araje, asohoka gato yarongera aragaruka. Arangije arambwira ngo nimusome, ndamusoma imboro yirongera irahaguruka. Mwiriho neza abakuri iki kiganiro, ngiye kubaha ubuhamya bwerekeranye n'ukuntu umuhungu yandonguraga singira icyo numva, ariko umunsi umwe nje kurongorwa na papa, noneho akaba aribwo numva imboro icyo ari cyo. Ubundi mbere nakundanaga n'umuhungu, uwo muhungu tukajya turyamana igihe cyose nyine ashakiye kundongora cyangwa igihe mushakiye nanjye nkamuhamagara. Yandongora nyine nkumva nta bintu nyine birenze ku buryo nakwanga kumuha igituba ngo yirongorere. Angeze aho ngaho agenda ndongora nyine, nanjye nabishaka nkamuhamagara nkamubwira ati urebe ko ngushaka, nyine nawe urabizi iyo umukobwa yashyukwa igituba kiba cyajemo amazi yasizoye. Umunsi umwe nyine nibwo navuye muri dushe nari ndi mu rugo. Uwo muhungu nyine nari mfite gahunda yo kuza kujya kumureba, ariko sinajyayo kuko papa yahise aza. Papa amaze kuza arampamagara nyine nari ngiye mu cyumba, yicaye muri salo arambwira ati ninza ambwire. Arangije arambwira antuma nyine mu cyumba cye, arambwira ngo ningende muzanire telefone iri ku kabati k'igitanda. Ndangije ndagenda, papa nsangayo. Mu kunsangayo arambwira ngo nindeke ansige. Nyenyera isume nyine kuko numvaga kureba amabere yanjye nta kibazo, ndamureka aransiga. Noneho uko ari kunsiga mu mugongo akajya ansiga no mu gatuza, akajya agenda akora ku tubere. Uko papa agenda akora ku tubere, mu mutwe wanjye nkumva ndimo ndagenda mpinduka. Arangije nibwo yambwiye ngo nicare ku buriri. Ndahicara ansiga amaguru, mbese nyine numva nta kibazo. Nongeye papa twaranakundanaga cyane, turukundana nk'uko nyine umubyeyi nyine akundana n'umwana we. Niwe nasabaga ikintu mbona nyine nkeneye cyane. Sinaye kubwira mama ngo nangure kotegisi papa hari, ntabwo ibyo ngibyo byashobokaga. Ndangije nibwo naryamye, ndyamana na papa nyine numva yuko ari nk'umwana na se bisanzwe. Nibwo nicuye nsanga yasume nari nkenyeye yamvuyeho. Noneho ndangije nyine ubwo ariko nari nicuye, papa arimo arankarisa ntazi ibyo ari byo. Sinari nsinzire nyine ukumva nk'uko waba uryamye umuntu akagukoraho. Ndangije nibwo nicuye numva na igituba nyine cyashyukwe, numva nshatse imboro. Noneho papa nawe arambwira ngo nindyame, ndaryama. Mu kuryama papa nyine atangira nkora ku mabere, numva nangiye kumwiyumvamo bitandukanye n'uko najyaga mwiyumvamo nk'umubyeyi. Papa nibwo yahise andongora. Noneho akimara kunshyiramo imboro numva rwose ibintu bimeze neza cyane, ntangira kuryoherwa bya hatari. Arandongora, cyakora yandongoye agaturu kamwe mpita nigendera. Urumva nari mfite na gahunda yo kujya kureba sheri wanjye. Papa yandongoye nk'iminota igera muri 5 ku ituru ya mbere. Nibwo nagiye mpita nambara mubwira ko ari ahantu ngiye njya kureba umuhungu twakundanaga. Turaganira nyine kuko twe twamenyereye yuko iyo duhuye andongora. Nibuka ukuntu papa yandongoye mbona ntabwo namuha igituba cyanjye, mbona yaba anyicishije ipfa nyine, kuko nari mvuye ngo papa numva uburyo andongoyemo n'ubwo narongoranagamo, nahise numva bitandukanye cyane nta n'ihuriro. Umuhungu turaganira mpita mubeshya yuko nyine nameze neza, nta gahunda mfite yo gukora imibonano mpuzabitsina ariyo nyine guhuza imboro n'igituba. Nuko ndangije turaganira ndataha. Bukeye ubwo mama nyine yari agiye kwahira ubwatsi. Bukeye mama yari afite ubukwe, abujyamo, njyewe ndasigara na papa arasigara, kuko nyine yari yamaze kundongora. Kubwa nyine se numva ari ikintu maze gutinyukamo, ariko nyine atari neza. Nyuma nibaza impamvu ibyo bintu byabayeho, ariko bitewe n'uburyo naryohewemo sinigize mbitekerezaho ngo mbigire big deal. Ndangije nibwo nagumye aho ngaho, papa aragenda arahaha neza, turateka turarya, turaganira. Mubaza nyine ati se papa biriya bintu wakoze buriya byagenze gute? Arambwira ati mwana wanjye ngenda gukunda cyane, nanjye nyine nabonye biza. Ati se wumvishe bimeze bite? Ndamubwira nti rwose papa ni ukuri njye numvishe ibintu byari neza cyane. Ati uzi ko naraye nanarota twongeye kubikora. Papa yahise yishima cyane, arambwira ati sinzabibwire mama, ikintu cyose uzajya ashaka nzajya nshaka njyewe ubwanjye nzajya mbwira papa kimwe. Ndamwemerera ati nta kibazo. Ndangije ubwo nyine nibwo papa yambwiye ngo twongere, numva ngize amatsiko. Arambwira ati ambwiye nyine ngo twongere tujya mu cyumba. Arambwira ati biriya nibwo nabigukoreye buriya ntago ari neza, noneho unyiyumvamo unyihe wese icyo nkubwira ugikore, nibwo uri buze kubona yuko noneho ngukunda bya nyabyo. Numva nyine ntewe ishema ryo kuba naba nkundana na papa tunakora n'ibyo ngibyo, ku bwanjye numva mbaye umuntu wundi ukomeye kuri papa. Ndangije nibwo naryamanye na papa, turaryama arandongora, ankuramo agaturu ka mbere rwose, arandongora akajya anterura akancumita nkikiye, mbona nyine ibintu ni byiza. Twari twafunze nyine na radiyo ivuga, ndidagadura pe, numva noneho nkunze papa birenze. Arangije nibwo yambwiye ngo araje, asohoka gato yarongera aragaruka, arangije arambwira ngo nimusome, ndamusoma imboro yirongera irahaguruka. Arambwira ngo hari akandi kantu agiye kunkorera, ndamubwira ati nta kibazo. Noneho nibwo twongeye kurongorana, ariko andongora bitandukanye, akajya afata imboro ye akayikubita ku gituba cyanjye, agakoza ku mishino no kuri rugongo. Ndangije mbona amazi atangiye kuva mu gitsina, ngira ngo wenda ngiye kunyara nyine ku buriri, kandi numvaga nashaka kunyara. Nibwo nahise mbwira papa ni papa sinzi ukuntu bigenze, ubanza nshaka kunyara dore hatangiye kuza inkari. Papa arambwira ati ntago ari inkari, ako ni ka kantu nakubwiye nshaka kugukorera, niyo mpamvu ngira ngo wirekure. Ndamubwira nese papa ibi ngibi nabyo mama ajya abigira? Arangije arambwira ati mama wawe nawe arabigira, ariko ntago ari neza kuko ndi kumva itandukaniro buryoshye kurusha mama wawe. Nyine mpita numva nishimye, urumva papa yaranshimye kurusha uko ashima mama. Ndangije papa arandongora aranyaza koko, ariko sinari nzi ngo ni ukunyaza. Umva ndagenda muha igituba neza, aranyaza akajya akubita kuri rugongo, amazi akaza agafata akarima agakoza ku gituba, noneho nkumva isiraje tata we, wallahi ndabyumva nkumva neza. Noneho ubu ngubu bigezemo. Ndangije papa aranyaza akambwira ngo nimfukame, kubera nyine we yari afite ikiboro kinini, ewana yarakurongora ukayumva yose. Birangira ka gahungu nongeye kukiteza yanampamagara, nkamubwira nti reka reka. Mpita nyine mpanga ukuntu papa azajya andongora ariko mama ntabimenye. Noneho rimwe mama aza kuza asanga papa yandongoreye ku buriri, yanyaje uburiri buratoha. Papa aramubwira ati byagenze bite? Mama nyine ari kubaza papa ngo byagenze bite? Papa aramubwira ati si biki, ati ko uburiri butose. Papa aramubwira ati nanyweye agacupa njye narose ndimo kunyara nyine nshiduka byatangiye. Mama atangira kwisaza ngo arongoreye ngo abagore ku buriri, aba arampamagaye. Arambwira ati mwana wanjye nta muntu wigize aza aha ngaha w'umugore cyangwa w'umukobwa. Ndamubwira ati mama papa ntago yigize aza aha ngaha, yagiye agaruka mu kanya aza ahita aryama, kuva yaryama nta wundi muntu waje aha ngaha. Nyine ubwo urumva nari namaze guhana na papa gahunda ukuntu azajya ndongora, twari duhararanye muri iyo minsi. Mama ashatse kuzana nyine ibintu byo kwisaza, papa ahita amwirukana, ahita asohora ibintu bye aramwirukana. Mama arahukana. Namaze icyumweru mbana na papa mu nzu ndi umugore we. Mama yampamagara ngo nine papa nze, nkamubwira nti rero mama urabona hano hari amatungo nta kuntu yabaho, papa akunda agacupa ntabwo byashoboka, reka ngume ku rugo ahubwo munganire na papa uburyo agomba kukuzanamo. Ku mutima njyewe numvaga mama atanagaruka kuko numvaga ari byiza nyine yandushije. Nuko njye na papa tumara icyumweru cyose turongorana, igitondo n'ikigoroba, byagera mu gitondo ewana akandongora ituri iryoshye bya hatari, buriya numvishe ituri ya mu gitondo nayo ari iya danje. Ewa noneho mu gitondo akanswera nkumva imboro neza fresh, ngera aho ngaho nangira amenyera imboro. Mama nibwo papa yagiye kumucyura nyine, urumva twe tumaze kugabanyamo nyine kurongorana tusigaye tubigendesha gake gakeya, ajya kumucyura. Ubu ngubu aho bigeze mama ari igihe mba mbona atangiye Kunkeka, akambwira ati: "Se we na so bimeze bite?" Akabona nyine ibintu byarahindutse, nanjye akaba ari igihe nganiriye na papa nkagira isoni, nkavuga ati: "Ubu ngubu ka mama nikamenya yuko twirongoraniye kazagira ishyari cyangwa kazanyica." Papa yavuga nk'ukuntu kwa kundi namwisanzuragaho nk'umwana we byarahindutse, numva niwe unyinjiye mu mutima, numva niwe ubaye chéri wanjye w'ibihe byose. Ubu rero uku nguku nanjye ntabwo nzi ngo iherezo ryanjye ni irihe. Rero ubu nagira ngo mungire inama, iyi kintu nakoresha cyatuma ibyo byose bihagarara, kuko kubibwira mama n'ayo mabi yose nakoze nyamuhisha ntabwo nabitinyuka. Ubu rero mwangira inama y'icyo nakora kugira ngo ncike kuri iyo ngeso yo kuba mukeba wa mama, kuko gusangira umubyeyi n'umugabo numva ari igisebo gikomeye. Ariko nakurikiza uburyo papa yandyohereje mu kundongora, nakurikiza imboro y'ukuntu ishyitse nayifataga nkabona imeze neza, yanjya mu gituba nkumva ni byiza, nkumva ndanyuzwe rwose. Ikintu nabasabaga ni inama muri comment mukazishyiramo, mukora subscribe kugira ngo n'abandi bantu bose bazajya babagezaho ibibazo muzajye mubasha kubasobanurira. Murakoze cyane, Imana ikomeze ibarinde. Ntegereje inama zanyu muzangira muri comment. Murakoze.